Ora shaka kwira kwiza gahunda. Kanirinde kwivuga. Nase yakabakora abantu koko. Abagore bo bahuye rero bibari inambara kubakiza. Umva murekure nyine neguro igisozo suko. Gucyo rwanze gukingura subundi. Nase. Gucyo rwanze gukingura. Nyine gucyo rwanze gukingura. Wowe kuri ha. Wowe ukatemo. Hano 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 niko. Eh buretse riko. Buretse twa tumenye ibya. My god. Nani kubise hasi. Umva se ko rwanze gukingura. Dusanze ngo anza mwambura n'ubusa. Ese uyambaye ase mana. Mano aba bagore rero nabo. Umva ba. Hano ari umugore n'umugore. Bakirana n'ubwo warute. Ari kwambura ubusa. Ase ko mwambura ubusa. Ako cyabagore mu Rwanda mwamburana ubusa. Wansoke aha. Ese ko mbona. Nabiburanje. Mana yise ase musa kumira amazi. Sababa gore, sababa gore. Nimo tumengwa muri aya mazi. Mwaretse, mwaretse. Mana. Murakurana. Mwaretse. Umva. Eh, mufatane, mufatane. Eh, kamera byose ubifate. Byose ubifate. Byose ubifate. Icyo gitenge kira nangaye mwavuga nyangaye. Kwarana nyarama ibihumbi 20. Uranaciriritse ni namaki? Ni namaki? Yanaguciye make ijoro. Akora umuntu undi si uyaguhawe iki? Mereza amafaranga. Uyaguhawe iki? Mereza amafaranga. Yo gupfite. Nonye kuba ikazi kuri Kigali 250 ni souvenir nk'ibisanzwe yo magazine mutamumenya aho ngiye ahantu narahaje mu kimwe rucyashize mwabonye byahabereye habereye ya nkuru ya wa mugabo n'umugore bari kurwana bapfuye yuko basanze bafite ubwandu bwa sida ubwo bajyaga kwipimisha kwa muganga ronda hagarutse bamamagaye nanone bambwira ko muri rwa rugo bongiye bakagirana amakimbirane bari kurwana ngiye kumenya ngo bari gupfa iki ko nti namenye amakuru nyuma yaho mbavugisha bari bambwiye ko batandukanye batakibana ariko numbishe n'umugore hari ese yaragarutse bimeze gute byose ngo mukwagira nkabikurikirana fresh ariko hari umuntu wamamagaye mbere yuko nyine ibyo byose biba bitangira byatangiye hari niyo mpamvu nabanza nashaka kubanza nkamubaza ese byatangiye gute byagenze gute ubundi bari gupfa iki muri rusange kugira ngo ngiye nabyibura mfite amakuru makeya ndi buhere bite byiza wowe kazi kuri Kigali 250 murakoze maze nakwitane banyita Fabrice acho nyine tamiki yatuvuganye n'undi umbwira ko hariya mu gipangu ushize warambonye ubwo naza gufata inkuru ya mbere wonge nawe umbwawe uramamagara ese noneho baye gupfa iki ko nari namenye amakuru ko batakibana na wa mugore ariko umama amakuru wambwiye ko n'umugore ahari byagenze gute ine kuno byagenze igihe wazaga habaye imvururu zuko ari umubanduje sida umwiyanduje undi sida noneho nyuma yaho umugabo yaje kwishakira undi mugore navuga ngo nimba ari umugore nimba ari indaya ye simbije umukobwa aramaze igihe kinganditse cyangwa se iyo ndaya haracyamo iminsi ndakeka ku mugore kuva yagenda nagiye cyacuyemo yahise hahise hazo yahise noneho undi mugore wiwe yaje uyu munsi nimba araje ngo biyunge nimba sinzi ibyo ari bimuzanye akihasanga urura mugore bitarwambikana nyine usanga bibaye imvururu niyo mpamvu navuze ati reka nkuhamagare kuko uri watubwiye ngo ino nkuru tuze kuyikurikira kuri Kigali 250 niho nakuye nimero zawe nazibonye ndavuga ati reka nkuhamagare kuko nari nazibonyeho na mbere ndavuga ati kanono nzikureho mbashe kubona guhamagara uzo uri burebe ukuntu bimeze gusa nyine ahubwo uri gutinda ushaka wagerayo kare bimaze umwanya se nanone ndashaka kuhagira nkabanza nkamenya uko bimeze bimaze umwanya bamaze umwanya bari ku Rwanda kuko watinze ahubwo baciyeho nk'iminota 20 byatangiye bari kurwana ahubwo sinzi nimba udasanga birangiye nacyo turagushimiye ku makuru ubashe kuduha namwe murakoze so abakunzi ba Kigali tufite rero reka tugende nshima n'uyu muntu nyine uba wagize gutya akavuga ati ngo no kurikirane ibyo muri uru rugo n'ubundi byahongiye biba ibibazo kandi nanone mba ngomba kugeza kuba dukurikirana buri kimwe cyose kigenda kibera mu duce tugiye dutandukanye ndabibutsa ko ahantu turi murahibuka ko ari hahandi ngo bakunda kwita ku isi ya 9 ku isi ya 9 ariko nasanze ahubwo ari ya 20 kuko ibihabera ubusanga ari ibintu biteye ubwoba bibabaje cyane ya kameraman twagiye mba ndi kumwe na cameraman wanjye bamwita Valence muri bwo ko nababwiye ko Breze we ari hanze yagiye gukomeza amashuri kugira ngo azere no haduhe ibintu byiza cyane twakomeje rero tumenye buri kimwe cyose ubundi tubikurikirane fresh cameraman tagira ngo tugendane utera gatambwe buri kimwe cyose tugikurikirane fresh wabonye ko ubushye byabaye inambara no ku kamera no kujya mu miyenzo kwihisha kwaje kugira ngo atayibona nabonye kutumenera kubikoresha sinzi ukuntu twabigenza ni pore pore ariko
mani fashion sange wa mugabo ibintu ari gake gake bate kugira ndi kugenda mu cyano ibintu gake gake kugira ngo menye ese bimeze gute ndi kugira ngo mbanze ndunguruke ndebe ese bimeze gute menye wagwane sinzi ngimeze gute sinzi ngo byagenze niki kwihisha ndebe ariko ndi kubona bambwiye ko bimutse bamukiye ruguru sinzi ngo byagenze gute sinzi ngo bimeze gute yawe ngomba kwagira nkamenya uko ibintu byifashe hepfo barahavuye bajya mu wundi muryango ukurikiyeho ni naho bakoreye ubwo busambanyi kuko batubwiye ko nyine bari bari gutungana bapfa ubusambanyi ndi kumva abantu barira ndi kumva abana barira ndi kumva ari ibibazo muri kubyuma ramwe muri telefone sindamye muzi gute ndazi kugenda pole pole ibintu bimeze ukuntu kugira ngo tube twagira gute twasobanukirwa kugira ngo buri kintu cyose kigende neza mfite ubwoba bwo kuba nakwinjira kubera ibyabaye ubushize bamvuga ati rero bashaka kunshuti migeri urabona naza hano narakomeretse kamera bamubetse mba nakomeretse ndi kugera kugira ngo mfite ubwoba ariko ndi kurunguruka nkabona wa mu mama anama bag wa undi wa mugore nyine wa mugore wa mbere twasanze arwana n'ore ya mugabo ndi kwibaza kumbona ari hanze wenyine ese waduhaye amakuru yatubeke gusa ari kwitotomba atere urusaku hejuru kaninjire turebe wagwani tumye buri kimwe cyose abantu bite ko muvuga nk'abatariye uri hano nawe mana we wajya kuvuga ko cy'umugabo inyuma ngeze imana uraje neza kurumbaga mu kanya ndi hanze uri gukomangura yurenda yanze kufungura niba ari kumwe na yandaya nse musigiye mu bahano undi meruka mu bahano he yahise yimuka narageta yimuka na yavuye na hano na hari ya hose kimwe eh niko fungura nago mbana utafungura akuramo byukije nta byuke ukwetse amafangase nibwo nkiza usanze yarani byonya biko ko numva mwateje akavuga anga nsanze umugore wawe ariko tukomanga asema sema muri gihe wauza uzajyuza asema ibintu byawe byose ni amahane mana nyine ibintu bya mana ibintu bya byose ni amahane mana simba keneye wange ko wambaye ubusa irakureba se ko witwa ari asema asema yaso wanditse ase nyine wabuyeho mana wabuye akagira akakubangamira abantu mana wanditse ni ikizi umugore wawe ngo kombonya hese amabaga avuye umugore wawe ariko ngo bakomenya buri kimwe cyose mabuja bite nase baduhaye amakuru ino famiye uyibona ute kubahora mu makimbirane oya mba utenya kamera se eh bose uza abakunzi ba Kigali 250 hari abaturage babatinya kamera ariko ni uburenganzira bwe tugomba gukomeza gahunda zatuzanye umusa mana wagiye ugabanya umujinya mana niko ariko nese ko njyewe ako umugore se ko dusa niko mada none se mana ya inzu yaba none se ko umva se ko muri kurwana nyine ama harimo umukobwa mbonye minda none se washatse undi mugore mana ako asoze urashaka gukwirakwiza gahunda kanirinde kwivuga nese akabakora abantu koko abagore bo bahuye rero biba ari intambara kubakiza umva mure kure nyine igisozo suko ucyari wanze gukingura subuni nase ucyari wanze gukingura nyine ucyari wanze gukingura wowe kuri ha wewe ukateye mu gose ukora iki kuno hano niko mwese bretse bretse batumenye ibya my dad niko bise hasi umva se ukora wanze gukingura dusanze ngo wanze gukingura aba babore rero nabo umva bakiranu mugore nayo bakiranu nabo warute ari uko wambura ubusa wacyo kumwambura ubusa ako cyabagore mu Rwanda mwambura n'ubusa wansohoke aha ese ko mbona njye wari ibintu ndi kwibaza ngaho da
ay afa ase ase uradwanure no mu makosa nyine uradwanure no mu makosa ako namuri gusamba namuri gusamba namuri gusamba namuri gusamba hano se nyine se hano hano se amari nyine hano amari hano amari Mwenye kenjerek. Beguruko ari bahe kamera maya yeyo munsi rano sinze ntagase bega ko beguruko beguruko ruhora minambara ndayafata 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 ngiye ndayafata ndayafata Seti abagore baranyishe bo ku isi ya 9. Seti. Haro. Aho. Seti. Seti. Tutari kumamagara abagore bo ku isi ya 9 baranyishe. Aho twaye. Ariko zira gutwara abagabo babandi. Ndamaze. Eh? Na nyashi, nyashi bahitoheje. Yanuma ngo ni byabagabo. Eh, ninjije kumwariraho. Uje kumwariraho. Nyine uje kumwariraho. Uje kumwariraho. Uje kumwariraho uje kumwariraho we mwariraho sanga abagabo bawe nyine sanga abagabo bawe sanga abagabo bawe kanje kwibariza makuru nje kwibariza makuru nje kwibariza makuru urumva ya kwibariza kanje akinda yakashotse niko sister abonya ke nayo ikintu bamindiye waraye nyo bari kurwana mwebwe mu ego kumwibere kumvange reka da bahora barwana bintu yameneza se ewe ni hare hare ngo banduzanyije za sida ngo ibiki ni bicyo rugo rwa burarwanyu be
none nsanze ngo bacanye inyuma nimujya musinzira ako hano bahita ngo iki ku isi ya cyenda bahita hano mba numiwe naho bibera ngo bahita aho bibera niko uyimwariraho nyine nyine wimwariraho sanga umugabo wawe sanga umugabo wawe mwari mwasoje mwana va mu nzira byakomeye niko none se muracyari kurwana muranoheje nimumuze byose murahanoheje nimuze byose ndetse ugiye koga se ama baba we bega njye nago njya kubitambika aya kiza abagore mana ujye umugabo nawe uzajya ubarongora se utabakiza nyine uzajya ubarongora barihanyije ngeze ko ngira umugore wanjye Rogizane Jeannette uzayisenga mwebwe byanyu byandeba agashaka kwerekana ubusa bw'umugore mugenzi wawe Ese mwe mwasoje, mwe mwarangije. Ese ibyo birakureba ubundi wowe? Birakureba. Ko mwe mwanza gukingura se. Yakoma. Abikoreye kuri matera y'umugore w'abantu. Twayikoreho nyine. Si umugabo wanyu. Erega nange ijoro yabo. Abaturanye abaturanye bakunda byacitse. Barahurura ni banakiza. Cyakintu cyasenye urugo. Nawe muraturanye. Ako wasaze. Urasara n'abantu bose wowe. Urasana abantu bose. Uramubaza iki? None se? Umaze kwandika amateka mu gucana inyuma. Wanditse. Urashaka kunyica? Nyine urashaka kunyica? Uzamukora amakosa musambane itangazamakuru nirihagera mutangire muburane ubusa. Ubundi ufate kamera mabi bafate n'ubundi nibo bishyize hasi kamvuge neza nakoza ehe ako se abagore asa wacye nshyize abana abagore byose ni wowe murekurane munyicaje muri ibi byondo byaba bibi murekurane baba we ukuntu kiminduye kino gika nawe ni umugore wawe nawe urafuje reka bahererekare noneho abana ndabakubita bahererekare baranyishe ako bavuga ko nawe uri umugore we genda umuture ako abantu bahora nasema ase ubwo nasa n'ufite urata wambaye ibitenge bitose gutyo dore mugenzi wawe mwese dore bagenzi be ase watuvuyeho mani bareka abageni sanga umugabo wawe basi reka njye kwambara ese aragenda yambaye ibirenge mbega urugo we akindaya kashobotse ngo bayita ku isi ya cyenda muri ngaho bibera basa naho bibera niko ngo naho bibera niko ako baba babare njye bari kurabizi ko njye nta mutima mubi njye manishakira amakuru singaragaje se ko umugabo wagucinya inyuma niko hano hari mwiki se
Nimyenda nayimvuye kwa mukuru wa. No no nese ko imana kubura bira byo kurwana ko baruko. Barukugira. Bari bibi. Ntago. Aranumiriza abanyamakuru mukaza ku nkora hinkuru. Ariko nanye. Ko no biragaraga kuri mugabo yakunani. Nangire none nakwera umuhamya. None se cyangwa nawe ararisha cyo ndi mugabo. Ari warisha cyo ndi mugabo. Wa ukuru wamera abahehese. Nyagatare. Uvuye Nyagatare. Uzanye ikise. Cyane zani imye. Nano sanze umugabo wawe ari kwisayigira kano niki niki. Waramuvundi. Yazanyihabara. None se kumuvundiye. Eh? Niko kanye kwigariza zandaye. Indaye byiri zahuye. Indaye byi. Nano kubivuga nge biri kunca. Niko mwahuje urugwiro nyine mwese kuko mwifatanya. Eh? Mwahuje urugwiro. Uri amugore niko yatubere twe duturanye imyaka ingahe yose uri ahora yahukana ahora agaruka nuko nguko nyine nawe ugiye muri bari ubu ngo buzibi ngibe nago birangiriye ahubwo witabaze ribo bazagufuka ariko ari tabaze ribo kandi uri mu makosa asakwiye twari mugabo uri ahubwo dari mbase uwo kamera uhonje iyo kamera ariko ashobora fuka kandi nayo ni woroshye sugiye ko kutiyo miyenzi sikuyo miyenzi Izikuye miyenzi bagiye mu maso urumva uzi bahita bapfa bahwera kamerama kamerama uramukira mu kameramani biraba bibi ukubita abandi njye mu kameramani wanjye umureke urumva umureke urumva ariko rwose mba numwe man niko bagutwaye umugabo byo bifatanyije eh muzengo numa makuru nawe neza Niko kanye kwibariza aya kanze kanze umbwire ngo ngwiki eh niko mbwira arata eh ngura mbwira famiye nje uri a famiye rero urayize basandwa bacana inyuma cyane eh cyane eh bona bani bakugaragaza nimba ndakubwa umutekano wawe ariko duha makuru wabaye niko wabaye ubushize narahavuye nsanga ngo bavuye kwipimisha basanga baramu nibyo bahoramu ariko master eh Ariko ndabyumva nibyo bahoramo ariko se nawe waje ucinkone za Nese reka nkubaze uri umugabo ugasanga umugore wawe yaguci inyuma byagenda gukwihangana wakwihangana ukabishobora Mabuja wena nako kugaragaza usanze umugabo wawe yaguci inyuma byagenda gute nakwihangana cyamwa kwiteza abantu nkakuri oya wakwahukana oya eh nagarike Ya kimuri kibazo. Abaturanye banyu bambwe nkano bahita muri niho bibera. Oya. Oya oya oya. Ngo niho bibera. Nuka dusubira mu dukudu. Kandi bagenzi babimbwiye. Oya mu dukudu no mu dukudu muzima. Yego. Bagire biyungije bagire. Ubasa yunga bari kunkubita nange yo. Eh rekanze rekanze. Turayafata. Twagi. Kameramani buri kimwe cyose ugifate. Niko muri kugana ngo nguke. Wena kugana asemacyari kurwana uno mwaka aya utakwitiyo miyenzi miyenzi manira babaza bebe uno mwana nuwande umwana nuwande murimo ngo fata umwana nyine gende ujya gucana inyuma no ufite umwana mwiza nkuyu Murekure. Kurajya kwamba murekure kurajya kwamba yigize ka butinde gute wajya kwambara wowe wowe wajya kwambara wajya kwambara ibintu mukava ku muhanda eh turi sangaye kanya kigali 250 niko niko kanya kwirebera umugabo uri muri phone shaho abari kurwana batimbagurana wibere muri telefone kubitiyo ayo tabyawe so bujya gusambana eh nabwo muzi ndabihorera ibyo umugore n'umugabo nawe wabyivangamo babahita muri ngo niho bibereye akayitsanye niko bayita mukajya ku muhanda mukajya kugeza abantu mwaje naye mucishije nase wesihuri ku muhanda niko wowe sihuri niko Nganye ngo bakwitandema. Abasonde wa mwana aracyarimo. Umuntu urwana bingana gucyo. Uburacyatwite. Mbega imigero yo ni jetire.
Aha, tozi, ujya gusamba nawe uri kwa kamazi. Ni kwa mugabo we. Urabona akaduruva yibotereje muri karitsiye. Ndashaka kumenya. Uramukobwa mumaranye iminsi ingahe? Nyine uramukobwa mumaranye iminsi ingahe? Mumaranye iminsi ingahe? Ko bahuriye ari batatu. Ko bahuriye? Ko bahuriye? Ariko urayanye. Amakuru uyu munsi ni danje. Niko. Amakuru uyu munsi ko mbona ari danje. Niko. Amakuru uyu munsi ko mbona ari danje. Mani yo miyenzi wa mani yo miyenzi yo miyenzi urayizi mukanyura busakuza ngo nibakujyane kwa muganga wese mutaniye kuno nye mwese nabonye mwese nabonye mwese mutoroshye nabonye mwese mutoroshye nabaturanye bambwiye ati niko muhora niko niko muhora eh baba we niko mama bite nawe utinya kamera se Eh bakwita ndese kwa Amita ngikaritse bahita ngo ki eh ngo niho bibera hanange mbibona gutyo simbizi uhamaze igihe kingana gute api ni nk'ukwezi kumwe eh bona nawe nuramenya wagwana nuramenya buri kimwe hano eh ariko bambwiye ko irafamiye bahora barwana simbizi banza ari ku musozi wa kungufu simbizi eh nawe arumiwe nange mba mbyumva wazasuye ho wavuye uranuzabishobora mama kuvuga nawe wowe uhamaze igihe kingana gute Oya nacyo nagwa gushyiramo uravuga gusa mbira amazi imyaka 2 imyaka rero ufite experience aho bibera se bimeze biti irafomye muyibona mute mwebwe data we ndanidanje ni danje ufite umugabo mfite umugabo ubonamwe nibira mwirirwamo reka twebwe turakundana murakundana barasukeka ko badakundana ugira ngo yewe bari abo nago bakundana abantu bakundana nago barwana eh yewe reka nkomeze nanjye bari banyishe nanye numiwe umenya y'ukwezi nanye nzayabona byanguwe niko wowe bana yanjye kamera numiwe mana ese bebe nawe uri kureba niko mana hagati yawe n'uyu ninde urusigaramo marayaragenda nagu nesundereka mubazi ari mwarasezeranye cyangwa mwahuye gucyo pacupacu Pacupacu. Niyo mpamvu uba wikora ibi. Niyo mpamvu usuzugura. Mara ntago. Ari nomugabo nabivuga ari seriye ngo pacupacu. Ngo ni gutya. Turajyana twese. Natwe mujyana hehe, mujyana hehe. Ase kufuwa ka nawe ugikora amakosa. Uvuga fu. Ibyo byarara. Akanda mbazo. Nyine bese nyine. Haha. Nyuma ngo ushe muri aya mazi yanyu. Niko. Wamurekuye. Rekana ra amazi kamera ma rekana ra amazi bari kumena kubimena Jewe reka mbabwire Eh utubwire Jewe na mama faranga Ngushaka kugana sikana mukamira Kumbe arakarumenye Ngo mwumvikanye amafaranga Yiki kwa kwa kwiki Urayamasa ngo cyane Wamuhaye tungaye wamuhaye tungaye Urayama nayo Wamuhaye tungaye Ino wamuhaye tungaye Eh basubiranyemo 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 Nishurire Ishuri umugabo wawe yagiye kurongora se twa turi kugura Nese nimba yari yarakubuze se Mereza amafaranga yange ngende Mereza amafaranga aya Musubiranyemo se kandi Musubiranyemo Musubiranyemo Komano wabanza ukambara ariko narwana utaranambara bamindwe ibyo ndabakitasa Eh mufatane mufatane Eh kamera byose ubifate byose ubifate byose ubifate Icyo gitenge kira nangaye mwavuga nyangaye kwarana nyarama ibihumbi 20 uranaciriritse ni namaki ni namaki yanaguciye make ijoro akora umuntu undi si uyaguhawe iki mereza amafaranga uyaguhawe iki mereza amafaranga yo gupfiki nicyo wakoze naribe ntabwo urwo ntabwo wanyuze ntabwo wanyuze wakwishyura umugabo wawe ibintu bikarangiye ntabwo nimeye kurenga ese uraguma hano Ako kuguca inyuma n'icyo biba bigutwaye. Nawe ujye umuca inyuma n'uri muhoye. Mwese mwawe muri kimwe. Ariko se njye ikintu cyakumenye. Ari ikintu cyakumenye. Waje ubunyomi yenzi ko imyenzi ari mibi. Nuwabonye ukuntu yari no kwamburana ubusa. Umugabo uwo ni umugabo.
20 abaturanye baragira uti niko bahora urugo rwabo ni inambara gusa nananiwe nayafashe kameramani wanjye bari bamwishe nyirukanse byaba ibibazo bya danje urumva rero babyanyubiye baba we tugenze dute tutaye ntabwo naho ariko nanone namenye ngo birarangira gute ese barataha ese baragumana biragenda bite nibyo nshaka kumenya ka tugenda tumanze menye wagwane Mwiyunze wakwishyura umugabo wawe nisha nijya mubwiye ngo ajye kutukura se mwavuganye ngaho cyarakubeshye mwavuganye 10 ngo muhetse cyayitahira ushaka ngaho urugendo rwa 20 rubaho n'ese ubwo urabona naraye ese nimba wamo n'ese wari yariraye nawe yaguhaye ariko wowe ni wamuhaye n'ingiye umuhamaga cyaya mpamagaye nyine ariko nawe yaguhaye mwese mwahaye bihuriremo baguhete cyutahe me basi mereza tike nayo utegesha ngaho ataye iwanyu ni ubusanzwe ubusambanye bukorera he nje nago ngo ari ubusambanye kandi nese amafaranga uri kwaka nayo iki naya tike nago ari ubusambanye urugendo rwa 20 rubaho no waba ujya Uganda oya rega yantireje niyo mpamvu ndi kumwaka amafaranga ngo ubusambanye yewe nako ari yambiye ko afite umugore eh tike aya ibyo umugore tubireke byagaragaye ahubwo tike nangaye ibintu birangira utayo no wateje ubona tike 5000 bazi 5000 se tayahe uza witegeye uje nuko yora no uza witegeye
nitegeye uracereritse nyine ubundi abandi barabatege yewe abandi bakoreza tike mbere none wowe waje ukoramo yawe nayo urayabuze utangiye kunuka ibihembo na ama utangiye kunuka kubaturanye babo kuyo kizaje kiba cyose bajye bamamagara nange ngeze kubakunze bacu yari souvenir kuri kamera nandi kumwe na Valence ni kuri Kigali tufite tubonane ubutaha.